garuka Imana ibitatuzi nta nubwo garuka Imana ibitabidukorera ahubwo igihe iyo kigeze sonye ijambo ry'Imana rirambwira ngo Imana itabara abanyantege nke ibundi iyo Imana ibonye kufite intege nke iragutabara kwere nta kwihangana ufite birashoboka ko ngezuriye nakubwiriza mfite no kwihangana ariko yabona imbere yawe ari habi ikagutabara nukuri Imana itugirire neza niyo mpamvu uyu muhanuzi yavuze ati wibuke ko nasuzuguwe wibuke ko natutswe wibuke ko nambaye ubusa wibuke ko nagendesheje n'inkweto ziteye ibiremo ngiye mu buhamya cyangwa se mu butumwa. Yes, turabasoje cyane amahoro y'Imana abane namwe. Bana kugushimira ngo wahisemo neza wakaze subscribe share na comment kuri Hinduka Official. Amahoro y'Imana abane nawe. Kandi umwuka w'Imana ntukabure kubyawe nawe warabikoze. Imana y'amahoro iguha umugisha. Kandi wewe wakoze subscribe ndagushimiye nawe utarabikora gushishikarize kubikora kugira ngo udushigikire dukomeze twagura ubwami bw'Imana kandi Imana izatugirira neza. Nziko Imana izabiguhembera ndabizi ko iyicano ari y'umugisha iyicano ijya yagura abantu benshi igigarura ibyiringiro twabuze ibyiringiro ikadukomeza turi mu buzima bwo kwiheba mbese ikongera ikaturema aho twari tubona ko byarangiye ikongera ikatwereka ko aho byarangiye eri Imana itangirira yongera kurema ubuzima bwacu bwari bwara. Rero iyi cano nawe ntukikwe kuyishigikira cyangwa se kuyisharingana bene data bose. Nzi neza ko Imana izabana natwe nituba kumwe nayo ntago izaduta. Nasomye ijambo rambwira ngo nituba kumwe nayo izabana natwe ariko nituyita nayo izaduta. Ariko twebwe ntago izaduta kubera ko turi kumwe nayo. Ijuru avuze ntago mbasize mwenyine ntago mbasize nk'imfubyi nzabohereza umufasha ari we Mwuka Wera. Abo uwo mufasha rero yagezeho abenshi nibo njya kureba tukaganira. Ubu ndi kumwe na Mukeshimana Julienne. Umufasha uramufite? Ndamufite ari we Mwuka Wera. Yego. Kuko yaravuze ngo ntabwo yadusiga twenyine ngadusige nk'imfubyi. Yego. Ahubwo aravuga ngo nzabasigira umufasha uzabafasha mu byago no mu makuba ari we Mwuka Wera. Akadukomeza akaduhumuriza. Cyane. Hari ikintu wibuka umufasha yagukoreye? Ni ibintu byinshi nta nubwo ari kimwe gusa. Ikintu cya mbere yankore nuko yamaye kwihangana. Yego. Icya kabiri umufasha yankoreye yamaye guseka. Yego. Icya gatatu umufasha yamaye yandinze kwigunga. Yego. Amahoro yo mu mutima. Yego. Ayabisi badatanga. Urumva ni ibintu byinshi uwabirondora bwaca bukira umufasha iyo umufite wambara neza bigakunda umufasha iyo umufite ari we Mwuka Wera urarya bigakunda bitari mu gihe cyo kurya iyo umufasha umufite urabyara bitari mu gihe cyo kubyara iyo umufasha umufite ugira amafaranga bitari ngombwa ku bantu iyo umufasha umufite uva mu nzu y'ikode ukiyubakira inzu yawe kubera umufasha ari we Mwuka Wera ko watunga Mwuka Wera udafite kwizera oya ariko uwo mufasha iyo umufite ahindura isura bitari ngombwa akaguha agasura bari babona ari igisura akakugira umuntu kandi bari babona ari akantu niko kamaro ku Mwuka Wera cyangwa se ko uwo mufasha kandi ibyo byose yarabiduhaye. Yego. Umufasha uzi ikindi kintu adufasha? Yego. Kumenya amakuru. Yes. Adufasha nanone kumenya amakuru y'ahazaza cyangwa se y'ibihe runaka. Kandi umuntu umwe yaravuze ngo ubusanzwe icyambere na amakuru cyane iyo ufite amakuru y'inzira ntabwo wayinyuramo ifite amakuru mabi. Yego. Ahubwo inzira uyinyuramo kubera ko ifite amakuru wagize gute meza. Yego. Yaba ari mabi ugahindura indi. Niba ari ahantu nari kunyura ariko ndahareka. Amakuru yafite se yawana ariko biranashoboka cyane. Hari n'igihe n'umuntu aza kukurambagiza kakuri ati ngenda gukunda pe ati nge buriya sinanasinzira nakuvugisha ariko Imana yajya kugukora ku maso ikakumenyesha amakuru. Yego. Ukabona ko ari pirate ukabona ko nta n'urukundo ruhari amakuru wayumva kakubwira ati nubwo urugiyemo uzarumaramo ukwezi kumwe kwa kabiri uzaba waratashye. Ayo si amakuru cyane ayo ngaho tuyahabwa n'Umwuka Wera. Rero icyambere ni amakuru bakobwa icyambere ni amakuru basore icyambere ni amakuru ndetse n'ababyeyi icyambere ni amakuru aturutse ahera hejuru kandi ndabizi ko utanga amakuru ntago yaguha ibinyoma. Yego. Aguha amakuru original. Rero icyambere ni amakuru no gutunga Mwuka Wera. Yego. Akaba ari utuyobora nakubwira ngo genda uragenda yakubwiye ngo wapi ni wapi. Yego. Yego. Hari ugendo wigeze ufata
uzikura rujyamo pe witeguye neza neza, niba ari akenda wakameshe, niba hari iki wangiza Imana umufasha Imana binyuze mu mufasha yadusigiye akakubwira ngo ora ugendo stop. Nejo bundi byanambayeho kwa gatanu wahashize, uyu munsi turi kwa kabiri, kwa gatanu byambaye, kwa gatanu kwa gatatu byambayeho. Waruraja he je abantu barampamagaye arambwira ngo ari i Kigali, ati mfite umuntu urembye urwaye cyane mu rwego rukomeye, ati kandi kubwo kwizera mfite no musengera arakira. Arabwira ati se nta kuntu wamutegera ngo umuzane naha muri Burera tumusengere, ati ntago nahamugeza ahubwo ararembye cyane, ahubwo wowe umbabariye ntiwaza kumusengera mu rugo. Arambwira ati itike ndayifite, ndaje aramubwira ati itike si ngombwa, nanatega nayanjye ukanantegera ndi kugaruka. Narahagurutse ndagenda, majije kugenda nageze Nyabugogo kandi umuntu twari turi kuvugana. Mageze Imana irambwira ngo hari ahantu ugiye ntuhajye. Nari ndi kumwe na murumuna wanjye kuko nawe ni hatuye, none namanje no gucya, msoje kwitegura no kwambara, Imana irambwira ngo ntimpaje. Irambwira ngo kandi ikimenyetso nguhaye, bahoze bari kuguhamagara kuri iyi samvuganiye nawe ngo ntugeyo, ntabwo barongera kuguhamagara, uzamenya kandi nje wavuganye nawe. Ibimenyetso byinshi binyereka ko nagomba kujyayo. Ubwo sinshatse kubivuga, buri muntu wese afite icyo yamenyeje Imana ye, afite nuko avugana n'Imana ye. Ngiye nkunda kuvuga ngo ni yanjye ku giti cyanjye, ubwo nawe ufite uko wayibonye. Hanyuma igihe kigeze, a telefone nyishyira no kumuriyo ndanayigumana ngo batamamagara bakambura. Kuva Imana yamara kumbwira icyo kintu, ntago bongeye kumpamagara kugeza n'uyu munsi tuvugana, ntago bongeye kumpamagara. Nanomva ikintu cyari gitangaje, nageze Ishoronge bari kumbwira ati turahurira Nyabugogo, ngenda aza kugutwara mu modoka yanjye. Nugera Nyabugogo ntago urongera gutega kuko hari ahantu ho gutega, ariko ngenda aza kukwitwarira, banabizi ko mpagurutse. Ariko kuva icyo gihe numva ntago bongeye kongera kumpamagara ngo bambaze ngo ugeze he bimeze biti, ntibigeze bongera kumpamagara kugeza n'uyu munsi, nta no kunyandikira. Nimba banyandikira bigahera mu kirere, nimba banyandikira bikagenda gute nanjye ntubimbaze, nanjye nahise nkuramo nimero yande yabo ndayisiba. Hakindi nayo gukora birangira utyo, birangira gute? Ntabwo Imana yakubwiye se uko byari kugenda nujyayo? Birashoboka ko no se yakubwira ngo ntujyeho nta mpamvu irahari, nuko impamvu irahari, nuko yayiguhisha. Irahari ahubwo ni yanjye ku giti cyanjye. Wowe yarayikubwiye nuko ikwanga kuyibwira. Impamvu irahari kuko ntago ishobora kukubwira ngo ntujya nta mpamvu, ahubwo ikintu cyose kigira impamvu. Rero icyambere ni amakuru no kuyoborwa n'Umwuka Wera. Sami ijambo ry'Imana arambwira ngo abayoborwa n'Umwuka nibo bana b'Imana. Hanyuma Umwuka nakuyobora uzemera kuyobore. Umurimbyi nawe arangira avuga ngo jya wumvira Umwuka. Yego. Yego, reka nkubwire wowe ukeneye umuntu wagutekera, ufite ubukwe, ufite anniversaire, ufite ikirori gitandukanye, nta yindi company iteka neza ibiryo bikaryoha rwose ni Bora Cooking Company. Ubakeneye wabahamagara kuri 0783 80 27 94. Icyicaro cya Bora Cooking Company kiba i Musanze, ariko bakorera mu gihugu hose ndetse no hanze y'u Rwanda. Ubahamagaye rwose bagerayo. Teka gusa baranakwambika, niba uri umugeni ubukeneye kurya ukanambara neza, ikanzu y'abageni, imikenyero, hariyo bita ngo iy'abafiye, ngo iy'abamarene, iy'abajene mama, iy'utwana, byose Bora Cooking Company iragufasha. Yego, ushobora kuba ukeneye kudodesha ikanzu, kudodesha iribaya, amabubu, kuba ukeneye kwiga imashini yo kudoda, nta wundi mutayeri wabigize umwuga nakurangira uretse uyu muri kubona imbere ya kamera, Mukeshimana Julienne. Wamuhamagara kuri 0782
yegereza mikoro 20 yego wamuhamagara rwose akakwigisha kudoda. Akorera muri santere ya Nyarwondo mu karere ka Burera mu murenge wa Rugarama. Turi no kwihuta, hari imyenda myinshi afite agomba kudodera abantu kandi bagomba kuza kuyifata saa 10. Ubu ngubu turi saa 5, niyo mpamvu tugiye gukubita tubangura kugira ngo dutere ibuye rimwe ryice inyoni nyinshi. Uyu munsi dukora ikiganiro duhumuriza abantu n'abafite imyenda bamuhaye ikiraka kugira ngo baze kwibonera ku gihe. Ngo tutagira iki na kimwe tubangamiye. Yego kandi niko bimeze. No mpamvu tugiye guhita dufata umwanya w'ijambo ry'Imana. Yego umwanya w'ijambo ry'Imana. Yego ni karibu n'umwanya w'ijambo ry'Imana. Tugiye gusoma ijambo ry'Imana turasanga muri Yeremiya. Ariko tutarasoma ijambo ry'Imana, tutarasoma ijambo ry'Imana nkunda kuvuga ngo password yo kugira ngo dusome ijambo ry'Imana cyangwa se no kwizera no kwihana. Iyo wihanye ukizera ibitari bishoboka birashoboka. Yego ibyari byaranze kwemera nabyo biremera, mvugira ngo amen. Hanyuma reka dusenge, hanyuma nitumara gusenga dusome ijambo ry'Imana turasanga muri Yeremiya. Mana mu izina rya Yesu, uri Imana y'amahoro, uri Imana uri rubasha. Awakwiseye ntazakorwa n'isoni uko wari uri kera n'uyu munsi ni kuri. Kera wakoraga imirimo n'ibitangaza bikomeye kandi n'uyu munsi uracyabikora. Uwakwizeye nzi neza ko uzamugirira neza n'uyu munsi izina ryawe nirishimwe. Ngaho nunyemerere igitondo cy'umugisha duhaye. Tugiye kumva ijambo ryawe. Ijambo ryawe rirema ibitari biriho bikongera bikabaho. Ijambo ryawe ritanga ubuzima buzima. Ijambo ryawe rongera rigatanga agasura. Ijambo ryawe ryubaka ibyari bisenyutse bikongera bikubakika. Ijambo ryawe rirubaka, izina ryawe nirishimwe. Ngaho tuguhaye karibu n'ikaze. Bajya kubyumva udeho kubyumva ndetse no kubyumvirana mu izina rya Yesu. Amen. Tugiye gusoma ijambo ry'Imana turasanga muri Yeremiya 15, turasoma dore kuri 15 nanone. Hanyuma twumva ko hatubwiye ngo amen. Amen. Aremvuze ngo tugiye gusoma ijambo ry'Imana turasanga muri Yeremiya 15, turasoma nanone umurongo wa 15. Imana isezeranira Yeremiya kumurinda. Yego. Ayi Uwiteka ni wowe ubizi. Imana isezeranira Yeremiya kugira gute kumurinda. Bishatse kuvuga ngo Yeremiya ntabwo ari waturi kubwira uyu munsi, ahubwo Yeremiya uri kubwirwa ni njyewe uri imbere yawe. Yeremiya uri kubwirwa ni wowe turi kumwe. Imana isezeranya Yeremiya kugira gute kumurinda. Rata nawe Imana ikiranye nawe isezerano rivuga ngo yiyemeje kugira gute kukurinda, vugira ngo amen. Byaba bishoboka byaba bidashoboka, waba uri mu bibazo waba uri mu burwayi, Imana ikiranye nawe isezerano ryo kugira gute byo kukurinda kandi kaguha ubuzima, mvugira ngo amen. Yego hepfo tubwiye ngo iki? Unyibuke kandi usure. Hanyuma Imana isezeranya Yeremiya kumurinda, hepfo tubwiye ngo unyibuke kandi usure, mvugira ngo amen. Uyu munsi twasenze, uyu munsi Imana ikiranye nawe isezerano ryo kukurinda. Atasiene tayasire ikwibuke rata imiryango yakwibagiwe, ikwibuke rata umugabo yakwibagiwe, ikwibuke haleluya haleluya ubutayu bumaze igihe kirekire. Unyibuke kandi ntutinde, mvugira ngo amen. Imana ikwibuke mu byago n'amakuba wicayemo. Imana yongera igukebuke ikwibuke mu madeni ufite. Imana yongera igukebuke ikwibuke muri piriyave y'inzu uhagazemo, igukure mu bukodi guha inzu yawe. Imana yongera ikwibuke, mvugira ngo Imana ishimwe. Imana ishimwe. Yego. Umporere abandenganya kubwo kwihangana kwawe ntunkure. Umporere abandenganya, mvugira ngo amen. Imana yomora ikiduhorera nshuti yaje. Sinzi niba ubyumvise. Unyibuke unyebuke. Nimara kukwibuka umvisezerano mwagiranye. Ngo umporere abanzi banje banyanga, umporere abanzi banje bangambanira. Nubwo ari ijuru yeno bivuze se? Oya. Umporere abanzi banje batanyifuriza ibyiza, umporere abanzi banje banyimuye mu nzu yanjye, umporere abanzi banje batumye ntashaka ngo bikunde, umporere abanzi banje batumye ngira amadeni atarangira. Imana iguhorere. Yego hepfo havuze ngo iki? Umenye yuko nababajwe ngatukwa kubwawe. Umenye yuko nababajwe ngatuka kubwawe.
birashoboka ko wagiye kuvugira Imana bakagutuka, birashoboka ko wayivuze bakagusuzugura, birashoboka ko wayivuze abandi bati nuko yaburaye akeneye ibyo kurya, birashoboka ko wambaye ubusa ukavuga Imana abandi bati akeneye indamu. Ariko Imana ikwibuke. Haleluya, haleluya. Unyibuke umenye ko narenganijwe ku bwawe, unyibuke umenye ko nasuzugurwe ku bwawe, unyibuke umenye ko nambaye ubusa ku bwawe, unyibuke umenye ko natotejwe ndi kukuvuga mvugira ngo amen. Rati Imana ikwibuke, nanjye Imana inyibuke mvugira ngo amen. Imana isezeranya Yeremiya kugira gute? Kumurinda. Yego epfata ubwiye ngo amagambo yawe amaze kuboneka ndayarya. Amagambo yawe amaze kuboneka muri nje, maze kumira ijambo ryawe cyangwa maze kurya ijambo ryawe. Niryo rinkomeje muri ibi bibazo, niryo rinkomeje muri aya madeni, niryo rinkomeje muri ubu butayu bwo kudashaka ijambo ry'Imana, niryo rigukomeje mu butayu bwo kutabyara. Ijambo ry'Imana niryo rigukomeje muri aya magari ku manegeka. Ijambo ry'Imana niryo rigukomeje mu burwayi bwawe. Ijambo ry'Imana niryo rigukomeje mu gisuzuguriro cyose. Unyibuke kandi wibuke ko natutswe ku bwawe. Ariko haleluya, haleluya. Ariko wibuke ko ijambo ryawe naririye nkarimira. Nibyo rinkomeje muri iyi minsi. Udakomejwe n'ijambo ry'Imana wasambana nk'abandi, udakomejwe n'ijambo ry'Imana wakwambara ubusa nk'abandi, udakomejwe n'ijambo ry'Imana wasenya nk'abandi, udakomejwe n'ijambo ry'Imana warwara ukarara upfuye. Ariko turashimira Yesu yaduhaye ijambo ryo kudukomeza, duha ijambo ryo kuduhumuriza, aduha ijambo ryo kuturemamo icyizere mvugira ngo amen. Udakomejwe n'ijambo rata wabamaye iwabo nk'abandi bose. Imana itugirire neza. Epfa tubwiye maze mbere umunezero n'ibyishimo byo mu mutima wawe. Hanyuma iryo jambo ryankomeje ryambereye umunezero n'ibyishimo byo mu mutima wanjye. Ijambo ry'Uwiteka iyo rigukomeje riguha amahoro ntayo wari ufite. Ijambo ry'Uwiteka iyo rigukomeje riguha umunezero ntawe wari ufite. Ijambo ry'Uwiteka iyo rigukomeje riguha ibyishimo utahawe n'umugabo. Ijambo ry'Uwiteka iyo rigukomeje riguha ibyishimo utahawe n'umubyeyi, riguha ibyishimo utahawe n'umugore, riguha ibyishimo utahawe na sheri uko kurambagiza muri iyi minsi. Kubera ijambo ry'Imana mvugira ngo amen. Hanyuma hepfo hagize ngo iki? Kuko nitiriwe izina ryawe Uwiteka Mana Nyiringabo. Ndetse aho ngaho Imana iguha umugisha. Kuko nitiriwe izina ryawe. Uzi abantu bafite izina ry'Imana baba bariho igitinyiro, baba bariho igikundiro. Icyangombwa ni ukuba izina ry'Imana rikuriho. Ntago ari ukugitirwa nk'iki ngiki cyo kupfa kukwatura ijambo ritari ryo. Abantu biswe izina ry'Imana, abo bantu bafite imbaraga, abo bantu bafite ibyiringiro. Haleluya, haleluya. Unyibuke, wibuke ko nasuzuguwe kubw'ijambo ryawe. Wibuke, haleluya, haleluya. Wakwibaza ngo mbese yasuzuguwe ate? Imana igiye byemera ukajya kuyivugira uri kugenda n'amaguru. Imana igiye byemera ukajya kuyivugira waburaye. Abandi bati kari kuyivugira kitamwambitse, abandi bati kari kuyivugira kitamuhaye urubyaro, abandi bati kari kuyivugira kitamuhaye gushaka. Ibyo byose ni ibisuzuguriro uri guhura nabyo. Ariko nimba uri kuvuga Imana nyayo, nta pirate irimo, izagutabara. Wibuke ko natutswe ndi kukuvugira. Bandi bati bira ari kuvuga none se yamanza yabwiriza umugabo wagakizwa, yamanza yabwiriza umugore wagakizwa, yamanza yasenga Imana ikamukura mu bukode. Ariko Imana ikakubwira ngo mva mwana wanjye, haguruka ujye kwa konkurudu umubwire ngo murindiye inzu, haguruka ujye umubwire ko mwubakiye, haguruka ujye umubwire ko amashuri abana be bayize. Kandi abawe babuze na minervari. Imana ikakubwira ati genda umumbwirire ngo ni Imana yishuye minervari. Kandi abawe babuze n'igihumbi cyo kurira ku ishuri. Ariko Imana igibyemera. Kamubwira ati genda umubwirire ngo amuhaye akazi. Kandi babuze n'ubwo akazi ko guhingirana igihumbi. Ariko Imana igibyemera. Haleluya, haleluya. Uyu muhanuzi nawe yitegereje avuga ngo wibuke ko nasuzuguwe ko bw'ijambo ryawe. Genda ubwire runaka ngo ndamwambitse kandi bujye wambaye ubusa. Genda ubwire runaka ngo ndamwaguye wowe uri mu buzima bw'amanegeka. Ariko haleluya, amen. Imana itugirire neza. Ntagaruka Imana ibitatuzi, nta nubwo aruka Imana ibitabidukorera, ahubwo igihe iyo kigeze. Somye ijambo ry'Imana rirambwira ngo Imana itabara abanyantege nke. Ibundi iyo Imana ibonye ko ufite intege nke iragutabara. Kwari nta kwihangana ufite. Birashoboka ko ngensuriye nakubwiriza mfite no kwihangana, ariko yabona imbere yawe ari habi ikagutabara. Nukuri
Imana itugirire neza. Niyo mpamvu uyu muhanuzi yavuze ati wibuke ko nasuzuguwe, wibuke ko natutswe, wibuke ko nambaye ubusa, wibuke ko nagendesheje n'inkweto ziteye ibiremo njye mu buhamya cyangwa se mu butumwa. Imana itugirire neza. Wibuke ko nabuze n'igitambaro cyo kwitega ariko nkemera nkajya kukuvugira. Wibuke ko naciye n'amaguru nkajya kubwira isi ntama zawe cyangwa ubwoko bwawe nta transport mfite, ariko ibyo byose Imana irabizi. Hari ukuntu nkunda kuvuga ngo Imana nijya kuturira izaduha n'indishyi z'akababaro twababaye. Birashoboka ko nakwicara imbere yawe naburaye, birashoboka ko yakwicara imbere yawe yambaye ubusa, ariko ntago bikuye ukaruka atazajya, azajya kandi azambara. Ariko icyo Imana yavuganye nawe irakirinze. Ese sara abagenda n'amaguru bagatahana ibisebe bakagera, ariko twebwe ikaturinda. Turashimira Imana rero kiza ubwenge mwakire neza ijambo ry'Imana. Dushimiye Imana. Imana isezeranira Yeremiya kumurinda. Ayi, Uwiteka ni wowe ubizi. Unyibuke kandi unsure. Imana isezeranira Yeremiya kubwo kwihangana kwawe. Ntunkureho. Umenye yuko nababajwe ngatukwa ku bwawe. Amagambo yawe amaze kuboneka ndayarya, maze ambera umunezero n'ibyishimo byo mu mutima wanjye, kuko nitiriwe izina rya Uwiteka Nyiringabo. Sinicaye mu iteraniro ry'abantu bishima bakanezerwa, ahubwo nicaye ukwanjye kubw'amaboko yawe, kuko wanyujujemo uburakari. Amen, haleluya. Amen. Imana isezeranye uyu Yeremiya yari ari mu ntambara zikomeye, yari ari mu bimuruhije ndetse no mu bimugoye. Imana ibonye ko bikomeye imwemerera kumurinda. Iramubwira ngo ibi bibazo nubwo ugiye kubicamo ntabwo bizaguhitana, izi ntambara nubwo zihagazemo nzazikurindiramo, iri deni nubwo rihagazemo nzarikurindiramo, kudashaka nubwo bihagazemo nzabikurindiramo. Imana isezeranya Yeremiya kugira gute? Kumurinda. Nubwo bari kukuroga mu gitondo no ku mugoroba, ariko ngusezeranije kuzakurinda. Bazakuroga ariko ntabwo uzapfa, bazakugambanira ntacyo uzaba. Haleluya, haleluya. Amen. Imana isezeranya Yeremiya kumurinda. Mwana w'umuntu yagusezeranya akaguhinduka, kakubwira ati nzakurwanirira, ejo mu gitondo akaguhinduka, kakubwira ati nzakuvuganira, ejo mu gitondo ati ntabwo nkuzi. Ariko Imana y'amahoro ivuganye nawe ngo isezeranye nawe isezerano rikomeye, kuko yemeye kukurinda. Mu kibazo uhagazemo, mu butayu uhagazemo, Imana igiranye nawe isezerano, kuko yemeye kukurinda, kuko yemeye kukurengera, kuko yemeye kukuvuganira, kuko yemeye kukubera umurengezi. Aho abana b'abantu bananiwe, aho inshuti zananiwe, aho abaganga bananiwe, Imana igusezeranije kukurinda mu majyano mu maza yawe. Mvugira ngo amen. Mu gisuzuguriro uhagazemo, Imana yiyemeje kukurinda. Mu ikode baguhaye piriyave, Imana yiyemeje kukurinda. Mu kazi bakwirukanye, Imana yiyemeje kukurinda, yiyemeje kukurenganura, kubera ko ari Imana y'amahoro. Mvugira ngo amen. Imana itugirire neza. Yego, turi gusoza numvise indirimbo y'Ijana-na-mirongo-icyenda-na-kane ivuga ngo Mana nduburira amaso yanjye ku misozi, mbega utabarwa kwanjye kwava he mubimbwire, ku Uwiteka niho guturuka, ku Mana yaremye ijuru n'isi, ku Uwiteka niho guturuka, ku Mana yaremye ijuru n'isi. Ntizemera ko ibirenge byawe biteguza, ikurinda ntabwihunikira nisinzira. Imana irinda Abisirayeli, ihora iri maso nisinzira. Imana irinda Abisirayeli, ihora iri maso nisinzira. Imana niyo murinzi wawe wo kwizerwa, niyo gicucu cy'iburyo bwawe gihoraho, ku manywa
izuba ntirizakwica nijoro ukwezi ntuza gutinya ku manywa izuba ntirizakwica nijoro ukwezi ntuza gutinya Imana niyikuri n'ibibi byose iteka Imana niyirinda ubugingo bwawe neza izakurinda amajya n'amaza none no mu bihe bidashira Imana irinda izakurinda amajya n'amaza none no mu bihe bidashira izakurinda amajya n'amaza none no mu bihe bidashira